Ese murabona iyi mico mibi Bijiyobija akomeje kugaragaza, arimo atereta abakobwa kandi tuzi neza ko afite umugore? Murabona ibi bintu ari byo atangiye byo kuba yatereta abakobwa rwose bigeze ahangaha, aho mubona ko atangiye no kujya aha amafaranga abakobwa. Murabyiboneye neza ko ahaye amafaranga Isimbi, ariko Isimbi nawe mubonye ko ahise amuyoba akayajyana. Ubwo Bijiyobija yari arimo amusaba ati ayo mafaranga urayajyana numpa igisubizo cyiza, ukambwira ko unkunda, ukanyemerera yuko twakundana, ayo mafaranga uri buyajyane. Nibwo Isimbi yahise ayafata arigendera, umusaza aramwihorera. Ese uyu musaza ibi bintu arimo kujyamo murabona ari byo? Murabona bizamugeza kuki, ko tuzi neza ko afite umugore? Ese ibi bintu aba biterwa n'iki? Muratekereza ibintu bizagenda bitereka? Nsabeweho ugeze hano bwa mbere kuri Jimmy Media Official gukanda subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo dukomeze kubana neza muri ibi biganiro 5 kuri 5, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza. Twiganirira kuri filime yacu bita The Dev, filime mubona ko ikomeje guca ibintu hano hanze ahangaha, filime imeze neza cyane, filime iryoshe. Nkomeza kubasaba gukanda subscribe, ubundi tukaganira kuri filime yacu, tugenda dusobanukirwa akantu ku kandi, ibintu bikarushaho kuba byagenda neza. Murabona ko rwose uyu musaza ibintu atangiye byo kuba yatereta abandi bakobwa kandi tuzi neza ko afite umugore, ibintu murabona ko atari byo. Murabona ko rwose bizamukoraho. Bwa mbere mwabonye ko yari agiye gutereta Teta, ariko ibyari bimubayeho nta gahomamunwa. Ibintu yamukoreye mwabonye ukuntu byari bimeze, aho yari atangiye kumwibwirishwa ati witwa neza. Ubwo nyine yatangiye kumutereta, dore ko adatinya apfa gutereta ababonye bose, ariko mwabonye ko Teta yari amukuyemo urwagashya. Iyo Devu atahagera ibyo yari amukoreye nta gahomamunwa. Ese ibi bintu arimo muratekereza bizamugeza kuki? Muratekereza bizaherera he? Muratekereza ibi bintu bizagenda bite, ko tubonye ko Isimbi amafaranga ye ayatwaye? Ese nibongera guhura bizagenda bite? Ese Isimbi azamwemerera babe bakundana? Ese muratekereza bizagenda bite? Ibi bintu uyu musaza arimo murabona bizamugendekera bite? Reka nkomeze nsabe weho wageze hano kuri Jimmy Media Official bwa mbere gukanda subscribe, ugakora no kunzogera kugira ngo dukomeze kubana neza 5 kuri 5 muri ibi biganiro. Mbasaba no gutera comment mutubwira ko filime murimo murayibona, mutubwira n'ikintu cyahindukamo, mutubwira niba yabaryoheye, nabyo tukabimenya, tukareba ko hari ikindi kintu cyakongerwamo kugira ngo irusheho kuba yaryoha cyane. Murabona ko rwose ibintu bikomeje kuba byagenda neza. Ikibi cyo murabona ko gikomeje guteza impagarara hariya muri karitsiye, aho mubona ko gikomeje kuba cyagenda cyirukanka ku bantu gishaka kuba cyabinjiramo. Ese ibintu muratekereza bizaherera he? Noneho ko Teta abonye amaraso ya Dev, noneho imbaraga yashakaga ko azibonye, muratekereza noneho biraza kuba byagenda bite? Araza kuba yakora iki? Ibi bintu muratekereza biri buze kuba byagenda bite? Reka nkusabe kugira ngo weho ukomeze urebe gusa, uzagenda usobanukirwa akantu ku kandi, anariho tuzamenya ahantu Aisha yaba yaragiye. Ndagushimiye wowe twabanye, nkomeza kugusaba gukanda subscribe.